mahoro y'Imana bane nawe muvandimwe tujye kubana muri kino cyigisho ngo haye ikaze mu cyigisho cyiza gifite umutwe uvuga ngo ikigeragezo cy'isi yose. N'amagambo tugiye kuganira muri kano kanya kandi n'amagambo ugiye kugezwaho na Tuyisenge Elade. Mbere ko tujya mbere reka tubanze dusenge. Gitare kizima mugabo w'amahanga turagushimiye aka kanya keza uduhaye ubwo tugiye ku ijambo ryawe twere umwigisha mwiza mu izina rya Yesu. Amen. Ikigeragezo cy'isi yose n'amagambo tugiye gutangirira mu gitabo cy'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo kubwanditswe na Luka igice cya 4 umurongo wa 5 kugeza ku murongo wa 8. Haranzwe ngo umwami aramuzamura amwereka ubwami bwose bwo mu isi mu kanya gato. Aramubwira ati ndaguha ubutware bwose n'ikuzo ryabwo kuko ari jye wabugabanye kandi mugabira uwo nshaka wese. Nuko numvugamira ukandamya buriya bwose burabo bwawe. Yesu aramusubiza ati handitswe ngo uramye Uwiteka Imana yawe aba ari ukorera yonyine. Ndagira ngo dutekereze aya magambo kugira ngo tubashe kwiyumva neza. Ndifuza ko twumva icyo igitabo cy'Uwifuzwe byose kiyavugaho. Igitabo cy'Uwifuzwe byose page 77 igika cya 5 handitse amagambo akurikira. Haranditswe ngo ubwo umushukanyi yasezeraniraga Kristo ubwami n'ikuzo by'isi, yasabaga Kristo ko yakwiyegurira ubwami bw'isi maze agahabwa ubutware bwari ubwa Satani. Ubu ni bwo butware ibyiringiro by'abayuda byari birangamiye, bifuzaga ubwami bw'iyi si. Iyo Kristo aza kubemerera ko azabaho ubwami nk'ubwo, bari kumwakirana ubwuzu bwinshi. Ariko umuvumo w'icyaha n'ingorane zawo nizo zari zibwuzuye. Kristo yabwiye umushukanyi ati vaho ndi Satani, kuko handitswe ngo uramye Uwiteka Imana yawe aba yikorera yonyine. Uwigometse mu ijuru niwe wahaga Kristo ubwami bw'iyi si ngo agurane icyubahiro cye gukora ibibi, ariko ntiyabashije kumunesha kuko yari yaraje kwimika ubwami bwo gukiranuka kandi ntiyagombaga gutezuka ku ntego ye. Mu kigeragezo nk'iki Satani yegereye umuntu maze abona intsinzi irenze iyo yari yiteze kuri Yesu. Abantu yabasezeraniye ubu bwami gusa nibemera ko akomeye. Icyabasaba ni ukwigomwa iby'agaciro, kwirengagiza umutimanama bakimika inarijye. Kristo arabararikira kubanza gushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, ariko Satani araboga runono ababwira ati ibyavugwa byose ko ari ukuri k'ubugingo buhoraho, kugira ngo ugire amahirwe muri iyi si ugomba kunkorera. Imibereho yanyu myiza nyifashe mu biganza byanjye, mbasha kubaha ubukire, umunezero, icyubahiro no kwishima. Mwumvire inama zanjye, mureke kwemera gutwarwa n'ibyataye agaciro by'ubunyangamugayo cyangwa kwitanga. Nzabategurira inzira. Uko niko imbaga ya benshi ibeshywa, bemera kubaho imibereho y'inarijye maze Satani akanyurwa. Nubwo abashukisha ibyiringiro byo gutegeka isi, ashishikajwe no kwigarurira ubutware bw'imibereho yabo, ariko atanga ibyo adafitiye ububasha bwo gutanga kandi agiye kubwamburwa vuba aha. Ibivamo ni ukubariganya umurage wabo, bazaragwa nk'abana b'Imana. Icyigisho kiti ikigeragezo cy'isi yose. Ndagira ngo kano kanya dutuze twumve ikigeragezo cy'isi yose, ikigeragezo cyo kuramya. Ikigeragezo Yesu yageragereshejwe ari mu butayu ni ikigeragezo cyo kuramya ikitari Imana nyakuri. Iki nicyo kigeragezo isi yose igiye guhangana nacyo vuba bidatinze. Iki ni ikigeragezo Satani agiye kugerageresha abantu bose. Amagambo aratubwiye ngo mu kigeragezo nk'iki Satani yegereye umuntu maze abona intsinzi irenze iyo yari yiteze kuri Yesu. Abantu yabasezeraniye ubwami gusa nibemera ko akomeye. Icyabasaba ni ukwigomwa iby'agaciro, kwirengagiza umutimanama bakimika inarijye. Satani arifuza ko abantu umutimanama wabo awutegeka, bakigomwa iby'agaciro, bakirengagiza umutimanama maze bakimika inarijye. Vuba bidatinze tugiye guhura n'ikigeragezo cyo gutegekwa ku mutimanama, aho umuntu asabwa kudakoresha umutimanama kugira ngo abashe kubaho, aho umuntu asabwa kudategeka umutimanama kugira ngo ahemuke ku Mana.
ntabwo nzi neza uko bizaba bimeze, ariko icyo nzi cyo ni uko bizaba bikomeye, kuko tuzahora n'ikigeragezo gikomeye, kuko Satani arivugira ati kugira ngo ugire amahirwe muri iyi si ugomba kunkorera, imibereho yanyu myiza nyifashe mu biganza byanjye, mbasha kubaha ubukire, umunezero, icyubahiro no kwishima. Mwumvire inama zanjye, mureke kwemera gutwarwa n'ibyataha agaciro by'ubunyangamugayo cyangwa kwitanga. Ndagira ngo iki kintu mucyumve neza bavandimwe. Satani ari kwihenda yuko yabeshya abantu benshi yuko ubuzima bwabo bufite mu biganza, ariko ndagira ngo utangarize dutangira icyigisho yuko ubuzima bw'abana b'Imana butari mu biganza bya Satani, ahubwo ubuzima bw'abana b'Imana buri mu biganza by'Imana. Rero Satani benshi yabariganyije, ababeshya yuko ashobora kubaha akazi, ashobora kubaha ubuzima, ashobora kubaha umunezero w'isi, ariko ndagira ngo mbatangarize yuko ayo ni amayeri yakoresheje kandi akomeje gukoresha kandi azakoresha, akariganya ubugingo bw'abantu bikarangira umurage w'iteka ryose wabo uzimiye. Ndagira ngo rero icyigisho cyacu dutangiye mbashe kukubwira ikintu gikomeye. Ikigeragezo Kristo yatsinze nicyo kigiye kuba ikigeragezo cy'isi yose. Ikigeragezo kihe? Ikigeragezo cyo kuramya. Ndagira ngo dutekereze ku mpande ebyiri zahanganye kuva kera kandi zigiye guhangana vuba bidatinze. Ndagira ngo mbabwire ko kuramya gusabwa n'Imana no kuramya gusabwa n'isi cyangwa kuramya gusabwa n'inyamaswa ni ibintu byagiye bibaho kuva kera bihanganye, kandi vuba bidatinze ibyo bigiye kongera kwisubiramo, nk'uko igitabo cy'umubwiriza igice cya mbere y'umurongo wa 9 habivuga. Ibyahozeho nibyo bizongera kubaho. Ndagira ngo turebe impande ebyiri zihanganye, tugiye kureba uruhande rw'Imana n'uruhande rw'isi n'uruhande rwa Satani. Ndagira ngo dutekereze ku ruhande rwa Satani. Iyo dusomye mu gitabo cy'umuhanuzi Daniyeli igice cya 3, tuhabona iby'igishushanyo umwami Nebukadinezari yarose. Mu gice cya 2 tubona umwami Nebukadinezari arota inzozi, arota igishushanyo. Nuko Daniyeli amusobanura yuko umutwe w'izahabu ushushanya ubwami bwa Babuloni, kandi amubwira yuko igishushanyo kitagizwe n'izahabu gusa, ahubwo amubwira yuko hari ubwami buzasimbura ubwami bwa Nebukadinezari aribwo bwa Babuloni. Nuko Nebukadinezari kubyakira biramugora, ahita akora igishushanyo cy'izahabu gusa nk'ikimenyetso cy'uko atifuza ko ubwami bwe butazigera buhanguka. Nuko icyo gishushanyo aragenda gihagarika mu kibaya cya Dura. Nuko ararika abantu bose bo mu gihe cye yayoboraga, abasaba kuza kuramya igishushanyo cy'izahabu yari yakoze. Nuko imbaga nyamwinshi irunama ipfukamira igishushanyo umwami Nebukadinezari yari yakoze. Nuko mu buryo butunguranye haboneka itsinda rito cyane ry'abantu basuzuguritse, abantu 3 bisanga batapfukamiye igishushanyo umwami Nebukadinezari yari yakoze. Iryo tsinda rito ntabwo umwami Nebukadinezari yahise ababona, ahubwo habonetse abarezi bajya kubarega ku mwami. Nuko umwami Nebukadinezari abonye iryo tsinda, nuko abahandi mahirwe ya kabiri, arababwira ati nyamuneka reka mbahendahende mbasabe mwishyire ubuzima bwanyu mu kaga, reka mbasabe mwemere munyemerere mupfukamire iki gishushanyo. Ku murongo wa 15 w'igice cya 3 cya Daniyeli haranditswe ngo nuko noneho nimwumva amajwi y'amahembe n'imyironge n'inanga n'isambuka n'amabura n'amakondera n'ibintu by'ubwoko bwose bivuga, mukemera kubara hasi mukaramya igishushanyo nakoze, ni byiza. Ariko nimutakiramya, ako kanya murajugunywa mu itanura ry'umuriro ugurumana. Mbese Imana iri bubakize amaboko yanjye ni iyihe? 16 Sadraka na Meshaki na Abedenego basumiza umwami bati Nebukadinezari, nta mpamvu ituma tugusubiza iryo jambo. 17 niba ari ibyo, Imana yacu dukorera ibasha kudukiza mu itanura ry'umuriro ugurumana, kandi izadukiza ukuboko kwawe nyagasani. 18 amagambo akomeye cyane. Ariko nawe itadukiza nyagasani, umenye ko tutari bukorera imana zawe, habe no kuramya icyo gishushanyo cy'izahabu wakoze.
iki ni ikintu gikomeye cyane, aho isi yose y'icyo gihe Nebukadinezari yayoboraga yari yemeye gupfukama, umutimanama wabo ukajya mu bunyage, Satani akanyaga umutimanama wabo akawukoresha uko ashaka, bagasenga binyuranije n'ubushake bw'Imana. Ariko mu gihe nk'icyo Imana yari igiye guseba, habonetse itsinda rito rihagararira Imana. Igitabo cy'abahanuzi n'abami paje ya 260 hari amagambo ahari ku cyigisho cya 41 kivuga ngo itanura rigurumana. Hari amagambo ahari ku gika cya 4 n'igika cya 7, amagambo avuga ngo ibikangisho by'umwami byabaye imfabusa. Umwami ntiyashobora guteshura abo bagabo kubaha umutegetsi w'isi n'ijuru kwawo. Uhereye ku mateka y'abasekuruza babo, bari barize ko gusuzugura Imana bibyara gusuzugurika, ibyago ndetse n'urupfu, kandi ko kubaha Uwiteka ari ryo tangiriro ry'ubwenge ndetse n'ishingiro ryo kugubwa neza nyakuri kose. Bitegereje itanura ry'umuriro batuje, maze baravuga bati, Nebukadinezari, nta mpamvu ituma tugusubiza iryo jambo. Niba ari ibyo Imana yacu dukorera ibasha kudukiza mu itanura ry'umuriro ugurumana, kandi izadukiza ukuboko kwawe Nyagasani. Ukwizera kwabo kwakomejwe ubwo bavugaga ko Imana irahabwa ikuzo kubwo kubarokora, maze kubw'ibyiringiro byo kunesha bikomotse ku kwiringira Imana kutajegajega, bongeraho bati, ariko nawe itadukiza Nyagasani, umenye ko tutari bukorera imana zawe, haba no kuramya icyo gishushanyo cy'izahabu wakoze. Ndakwibutsa ko amagambo turi kwiga avuga ngo ikigeragezo cy'isi yose. Nakubwiye ko mu ntangiriro y'icyigisho cyacu nakubwiye ko ikigeragezo Kristo yatsinze nicyo kigiye kuba ikigeragezo cy'isi yose. Iki ni ikigeragezo abasore batatu bahuye nacyo mu kibaya cya Dura mu bihe bya kera. Ni ikintu gikomeye. Abantu bari bakiri bato, bari barangije kwiga, bageze mu kazi vuba, bari bafite impamvu zatuma bakomeza kumvira itegeko rya Nebukadinezari bagapfukama hamwe n'abandi. Ariko urukundo bakundaga Imana ntabwo rwigeze rubemerera yuko bakubarara bagategekwa umutimanama. Bari bari mu bunyage, ariko hanyazwe imibiri, imitimanama yabo yari ikiri mu ijoro, ntiyigeze inyagwa. Iki ni ikintu gikomeye. Nuko igihe bari bagambiriye guhagararira Imana, hari ikintu cyanejeje abantu n'abami. Kuri iyo paji ya 260 igika giheruka haranditswe ngo, ariko Uwiteka ntiyigeze yibagirwa be. Ubwo abahamya be bajugunywaga mu itanura ry'umuriro, umukiza ubwe yarabigaragarije, maze bagendagendana hagati muri iryo tanura imbere y'umwami w'ubushyuhe n'ubukonje. Ibirimi by'umuriro byatakaje imbaraga yabyo yo gutwika bigakongora. Umwami yarebye ku ntebe ye ya cyami, yiteze ko arabona ba bantu bamusuzuguye bashya bagakongoka. Ariko ibyo yibwiraga by'insinzi byahise bihinduka. Ibyegera byari bihagaze hafi aho byabonye mu maso yahindutse ukundi, ubwo yahagurukanaga ingoga mu ntebe ya cyami, maze agatumbira mu birimi by'umuriro. Umwami yaratangaye cyane, maze ahindukirira ibyegera bye arabaza ati, harya ntitwajugunye mu muriro abantu 3 baboshywe? Dore ndareba abantu 4 babohowe bagenda mu muriro hagati, kandi ntacyo babaye. Ariko ishusho y'uwa 4 irasa n'iy'umwana w'Imana. Ndagira ngo iki kintu tugitekereze neza. Ku ipaje 261 haranditswe ngo, nuko Sadraka na Meshaki na Abedenego basohokera imbere y'imbaga nini y'abantu babiyereka ntacyo babaye, ko umukiza wabo yari kumwe nabo, byabarinze kugira icyo baba, uretse gusa imigozi yari baboshye niyo yari yahiye. Nuko basohoka mu itanura rigurumana, bahagararira Imana, maze Imana nayo ibahagararaho. Mbega ikintu gikomeye! Ikigeragezo cyo mu itanura ry'umuriro ni ikigeragezo gikomeye. Abana b'Imana bahagararira Imana, maze nayo irabubaha. Paje 262 handitswe amagambo akomeye ku gika cya 3, amagambo avuga ngo, hari ibyigisho by'ingenzi twakwigira ku byabaye ku basore b'Abaheburayo mu kibaya cya Dura. Muri iki gihe cyacu, nubwo nta kibi bazaba bakoze, benshi mu bagaragu b'Imana bazatangwa mu maboko y'abantu buzuye ishyari n'ubugome mu by'idini, bakoreshwa na Satani kugira ngo bakozwe isoni kandi bahohoterwe. By'umwihariko umujinya w'abantu uzahagurukira abubahiriza isabato yo mu itegeko rya 4, kandi amaherezo ku isi hazacirwa iteka rirwanya bene abo, ribaciraho urwo gupfa.
igihe cy'amakuba kiri imbere y'ubwoko bw'Imana kizasaba kugira ukwizera kutadohoka. Abana bayo bagomba kugaragaza ko ariyo baramya yonyine, kandi ko nta kintu na kimwe gifite agaciro ndetse n'ubuzima ubwabwo gishobora kubashora na gato mu kuramya kutari uk'ukuri. Ku mutima w'indahemuka ku Mana, amategeko y'abantu b'abanyabyaha kandi bagira iherezo azahinduka ubusa imbere y'ijambo ry'Imana ihoraho. Ukuri kuzumvirwa nubwo ingaruka zo kukumvira zizaba ari ugufungwa cyangwa gufunga, zizaba ari gufungwa cyangwa se guhunga cyangwa se urupfu. Iki ni ikintu gikomeye tugomba gutekerezaho mu gihe tukiri mu ntangiriro z'icyigisho cyacu. Ikigeragezo cyo kuramya abasore bahanganye nacyo mu kibaya cya Dura ni ikigeragezo gikomeye, kandi ni ikigeragezo tuzongera guhangana nacyo vuba bidatinze. Icyigisho kiravuga ngo ikigeragezo cy'isi yose. Nakubwiye ko ikigeragezo Kristo yatsinze nicyo kigiye kuba ikigeragezo cy'isi yose. Ndagira ngo iki kintu tucyumve, kuko turi kwiga impande ebyiri zihanganye. Turi kubanza ukuramya inyamaswa isaba cyangwa kuramya isi isaba, ariko by'umwihariko ari Satani ubiri inyuma. Igitabo cy'Ibyahishuwe igice cya 13 umurongo wa 11 kugeza ku murongo wa 17 hari amagambo akomeye. Nuko mbona n'inyamaswa izamuka iva mu butaka, iyo yari ifite amahembe abiri nk'ay'umwana w'intama, ivuga nk'ikiyoka. Itegekesha ububasha bwose bwa nyamaswa ya mbere mu maso yabo, ihata isi n'abayirimo ngo baramye ya nyamaswa ya mbere yakize uruguma rwayishe, kandi ikora ibimenyetso bikomeye, imanura umuriro uva mu ijuru ugwa mu isi mu maso y'abantu. Iyobesha abari mu isi ibyo bimenyetso yahawe gukorera imbere ya nyamaswa, ibabwira kurema igishushanyo cya ya nyamaswa yari ikomerekejwe n'inkota ikabaho. Ihabwa kuri icyo gishushanyo cy'inyamaswa guhumeka ngo kivuge kandi cyicisha abatakiramya bose. Itera bose aboroheje n'abakomeye n'abatunzi n'abakene n'ab'umudendezo n'ab'imbata gushyirwaho ikimenyetso ku kiganza cy'iburyo cyangwa mu ruhanga, kugira ngo hatagira umuntu wemererwa kugura cyangwa gutunda keretse afite icyo kimenyetso cyangwa izina rya ya nyamaswa cyangwa umubare w'izina ryayo. Mbibutse ko turi kureba ukuramya isi isaba. Ndagira ngo mbabwire ko ukuramya nta mikino. Isomo riravuze ngo itegekesha ububasha bwose bwa nyamaswa ya mbere mu maso yayo, ihata isi n'abayirimo ngo baramye ya nyamaswa ya mbere yakize uruguma rwayishe. Ndagira ngo mwumve aka gahato. Iyo twize inyamaswa yavuye mu gitaka, tuzirikana ko hari indi nyamaswa yavuye mu nyanja. Inyamaswa yavuye mu nyanja, incamake yayo ni ubupapa. Inyamaswa yavuye mu gitaka, incamake yayo ni Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ariko iki ni ikintu gikomeye. Ubupapa bugiye gukorerwa na Satani, ariko noneho binyuze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, none ikoresheje icyo twita impuzamadini, foreign protestantism. Ubuprotestant bwaguye. Ndagira ngo ikintu cyumve neza. Hagiye kubaho itegeko, agahato kabonetse mu kibaya cya Dura ko kuramya igishushanyo. Niko gahato kagiye kubaho ko kuramya inyamaswa, ko kuramya ubupapa, ariko atari ukuramya ubupapa nyirizina, ahubwo ari ukuramya Satani ubwe. Ndagira ngo mucyumve iki kintu, kuko hagiye kubaho agahato. Kuko kugira ngo wemererwe kubaho bizasaba ko uramya Satani, bizasaba ko uramya inyamaswa. Kuko abatazemera kuramya iyo nyamaswa ntibazemererwa kubaho, ntibazemererwa kugura, ntibazemererwa kugurisha, ubuzima bwabo buzasa n'ubugeze mu kaga. Ariko ikintu nkubwira, ndagira ngo tubyumve ko uko kuramya isi isaba, uko kuramya inyamaswa isaba, ni ukuramya kw'agahato, forced worship. Ni ukuramya kw'agahato kutarimo umutimanama, kutarimo umudendezo. Kandi intsinzi Satani yaburiye kuri Yesu azayibonera kuri benshi, kuko twasomye amagambo mu Wifuzwe byose paje 77 avuga ngo kugira ngo ugire amahirwe muri iyi si ugomba kunkorera, ubone Satani. Imibereho yanyu myiza nyifashe mu biganza byanjye, mbasha kubaho ubukire, umunezero, icyubahiro no kwishima. Mwumvire inama zanjye, mureke kwemera gutwarwa n'ibyataye agaciro by'umunyangamugayo cyangwa kwitanga. Akabasaba kwirengagiza umutimanama.
ntabwo mbizi ko hari umuntu wanga icyubahiro, nta muntu wanga ubukire, nta muntu wanga kugubwa neza. Mbese mu isi y'icyubahiro, mu isi yo kugubwa neza, mbese bizakorohera kwemera kubaho ukajya imbere y'itanura, ukemera kujya mu itanura kugira ngo uramye Imana yo mu ijuru? Ntabwo mbizi. Ukuramya kwa mbere rero ni ukuramya ku gahato, kandi ukuramya kwabayeho kera, turagutegereje vuba bidatinze. Ndagira ngo dutekereze urundi ruhande rwo kuramya Imana isaba. Uku kuramya turakubona neza mu Itangira igice cya 4 umurongo wa 1 kugeza 12. Tuhabona ikintu gikomeye, uku tuhabona ibya Kayini na Abeli. Ibya Kayini na Abeli, Abeli na Kayini basabwa gutambira Uwiteka igitambo. Bose bajyana ibitambo baratamba, nuko ku musozo Imana yishimira igitambo cya Kayini, yishimira igitambo cya Abeli, igaya igitambo cya Kayini. Kayini ararakara, uburakari butuma arakarira Abeli, arakarira Imana, abura uko yakwica Imana, maze yihimura kuri Abeli. Ndabibutsa ko umunyarwanda aciye umugani uvuga ngo ukubita imbwa abashaka shebuja, kuko Kayini atari bubone uko agera ku Mana ngo ayice, ngo ayihimureho, yihimura kuri Abeli, aramufata aramwica. Ni ikihe kintu cyatumye igitambo cya Abeli cyemerwa, igitambo cya Kayini nticyemerwe? Ndabibutsa yuko urugamba rwari rushingiye ku gitambo, ariko igitambo cyari kigendereye kuramya Imana. Iyo dusomye mu gitabo cy'imigani igice cya 15 umurongo wa 8, hari amagambo avuga ngo igitambo cy'umunyabyaha ni kizira ku Uwiteka, ariko gusenga k'umukiranutsi kuramunezeza. Ndagira ngo mwumve, igitambo cya Kayini ntabwo kigeze kinezeza Uwiteka, kubera yuko ntabwo yari yaje nk'umukiranutsi imbere y'Imana, ni yari yaje nk'ushaka gukiranuka imbere y'Imana. Noneho igitambo cya Abeli cyaranejeje Uwiteka ko yaje yifuza gukiranukira Imana. Hari ikintu cyatumye nyamukuru Kayini atishimirwa n'Imana gituma Abeli yishimirwa n'Imana. Zaburi ya 51 umurongo wa 19 cyangwa se wa 17, bitewe na biri ufite, haranditswe ngo ibitambo Imana ishima n'umutima umenetse. Umutima umenetse ushenjaguwe, Mana ntuzawusuzugura. Iki ni ikintu gikomeye. Uyu witwa Kayini yaje imbere y'Imana adafite umutima uciye bugufi, adafite umutima umenetse, adafite umutima wakozweho, adafite umutima wifuza kuyoboka Imana, adafite umutima wifuza kumvira Imana. Ariko umuntu witwa Abeli yaje imbere y'Imana afite umutima ushengutse, afite umutima wifuza gukurikira Imana nubwo byamusaba guhomba ibye. Yari afite umutima wifuza gukiranuka, yari afite umutima wifuza kuyoboka Imana. Rero iyi mitima ibiri ni imitima yari ingenzi. Umutima umwe wari uhagarariye Satani, undi uhagarariye Imana. Umutima wa Abeli ni umutima uzagirwa n'abantu bose b'abatajuru. Ni umutima utujwe mu Imana, ni umutima utujwemo Yesu, ni umutima utujwemo iby'agakiza, ni umutima utujwemo no kuyoboka Imana by'ukuri, ukayiramya bihuje n'ubushake bwayo. Rero kuramya Imana isaba ni ukuramya kuri mu mudendezo, freedom of worship. Ni ukuramya ariko noneho umuntu akoresheje umutima nama. Naho kuramya kwa Satani, kwa gahato, kwa kundi twabonye kwa forced worship, ni ukuramya noneho udakoresheje umudendezo wawe, nta mahitamo, ni ku gahato. Ndagira ngo iki kintu tugitekereze neza, kuko izi mpande ebyiri zihanganye ni impande zikomeye tugomba gutekerezaho. Kuko uruhande rumwe ni uruhande rukomeye, kuko ni imbaraga eshatu zose zihanganye. Hari icyo twita true trinity, ubutatu nyabwo bugizwe n'Imana Data, Imana Mwana ndetse na Mwuka Wera. Hakaba n'icyo twakwita counterfeit trinity, yari nayo false trinity, ni ubutatu bw'ubwigana, n'ubupfuye, bugizwe na Satani, bugizwe n'inyamaswa, bukagirwa n'ikimenyetso cy'inyamaswa. Inyamaswa ndabibutsa yuko ari ubupapa, ndetse nkabibutsa ko ikimenyetso cy'inyamaswa ari ubwo bwiyunge bw'amadini, by'umwihariko buhagarariwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariyo ihagarariye impuzamadini, ecumenism. Ndagira ngo iki kintu mucyumve neza abavandimwe. Izi ni imbaraga zihanganye, kandi buri ruhande rufite intwaro rugomba gukoresha. Reka twumve intwaro uruhande rwa false trinity cyangwa se counterfeit trinity, ari bwo butatu bw'ubwiganano bugomba gukoresha. Hari intwaro ebyiri ubu butatu bw'ubwiganano bugomba gukoreshwa. Intwaro ya mbere ni political power, ububasha mu bya politiki. Impano ya kabiri religious power,
noneho n'ubasha mu by'idini. Ndagira ngo iki kintu tucyumve neza kuva kera tujye mu kibaya cya Dura. Saduraka, Meshaki na Abedinego bahanganye n'ububasha bwa politiki butuma bahura n'ikigeragezo kibakomereye kugira ngo iby'Imana bizeraga babishyire hasi. Ariko turashimira Imana ko bahagarariye Imana by'ukuri. Rero tuzahangana nanone n'ikindi kigeragezo cy'ubasha mu by'idini, ariko by'umwihariko iyi mpuzamadini itewe inkunga na Satani binyuze mu bupapa. Ndagira ngo twumve iki kintu, intambara ikomeye, paje 404 haranzwe ngo niba umusomyi yifuza gusobanukirwa n'uburyo buzakoreshwa mu minsi ya vuba, akwiye gusoma amateka y'ibyakozwe na Roma mu binyejana byashize. Niba ashaka kumenya uko ubupapa n'ubuprotestant bifatanyije bizagenza banga gukurikiza inyigisho zabo, narebe umwuka Roma yakoresheje yanga isabato n'abayikomeza. Intambara ikomeye, paje 409 igika cya nyuma haranditswe ngo ijambo ry'Imana ryatanze imiburo ku kaga kagiye gutera. Mureke ibyo byirengagizwe, maze abaprotestanti bageraho bamenye neza imigambi nyakuri ya Roma. Uretse ko bazabyibuka barakerewe, batagifite uburyo bigobotora muri uwo mutego baguyemo. Itoro Gatolika ry'i Roma riragenda risatira ububasha bwaryo ryahoranye bucece. Inyigisho zaryo mu biterane muri za kiliziya zirategura inzira mu mitima y'abantu. Riregura rwihishwe inyubako yaryo yaguye kugira ngo rigarure akarengane ku bataryemera. Rirahuriza hamwe imbaraga zaryo, riregura intwaro bucece kandi ntacyo ryikanga kugira ngo igihe nikigera rishoze intambara. Ritegereje gusa ko igihe kigera kandi icyo gihe ryamaze kugihabwa. Bidatinze tugiye kureba kandi twumve, nibwo tuzamenya itorero ry'i Roma icyo ari cyo. Umuntu wese uzizera kandi akumvira ijambo ry'Imana azahasakiranira n'ibigeragezo n'akarengane. Ndagira ngo mbabwire kuva bidatinze tugiye gusakirana n'ikigeragezo gikomeye cyo mu kibaya cya Dura. Ibyabaye mu kibaya cya Dura, abasore batatu bagangana n'ikigeragezo gikomeye, tugiye kongera kubibona vuba bidatinze. Se muvandimwe, mbese uzashikama? Ntabwo mbizi, ariko ikintu nkubwira gikomeye ni uko ikigeragezo abasore batatu batsinze mu kibaya cya Dura, ikibaya gikomeye tugiye guhagararamo, ikigeragezo Yesu yatsinze ari mu butayu, ikigeragezo Kristo yatsinze cyo kuramya, nicyo kigiye kuba ikigeragezo cy'isi yose. Ndagira ngo mbabwire ko izi mbaraga eshatu, ubu butatu bw'ubwiganano, iyi nyabutatu igizwe na Satani n'inyamaswa ari bwo papa, igizwe ndetse n'igishushanyo cy'inyamaswa ariyo matorero yaguye, ariyo ahagarariwe n'impuzamadini, tugiye kongera guhura n'urugamba rukomeye. Satani akoresha intwaro zikomeye, ubasha mu bya politiki ndetse n'ubasha mu by'idini. Ubuprotestanti bwatangije ubugorozi, bugiye gutanga inkunga ikomeye kugira ngo ubutatu bw'ubwiganano burwanye Imana. Ndagira ngo ikintu mukibuke neza, nituvuga ubuprotestanti tuzirikana ubuhakanyi. Mu bihe bya kera ubuprotestanti butangira mu kinyejana kizwi cyane, igihe Martin Luther yahagurutsaga ubuprotestanti mu Buraya, agahagurutsa ubugorozi, hagatangira ubuhakanyi, maze Satani akarenganya ubwoko bw'Imana. Ariko ubuprotestanti bukanabona ubuhungiro muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ubugorozi bwasagamba bugakwira isi yose. Ndabibutsa yuko 2017 mu kwezi kwa 10 habayeho igihe cyo kwizihiza imyaka 500 ubugorozi butangiye. Ariko hari ikintu kibabaje giteye agahinda cyabaye ku baprotestanti. Basinya ku mugarago bafatanyije n'isi yose n'upapa. Satani arabasinyisha, barasinya bati ubugorozi burangiye muri iki gihe mu kwa 10 2017, ubugorozi burarangiye, nta buprotestanti bukiriho, ubuhakanyi bwose burarangiye, nta muprotestanti ukiriho. Barihenze cyane. Abaprotestanti gito nibo basinye ko ubugorozi burangiye, ariko abaprotestanti nyabo, abadivansi wa 7 bubaha Imana by'ukuri kandi bakuba amategeko y'Imana bakagira kwizera nko kwa Yesu, ubuprotestanti ntibwarangiye, ahubwo uburakomeje. Rero ubwo ubuprotestanti bugito bugiye gutera inkunga ikomeye, ndetse hamwe n'andi madini yose yaguye bugiye gutera inkunga ikomeye ubu butatu bw'ubwiganano kugira ngo burwanye Imana, buhatira abantu kuramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo. Ndagira ngo iki kintu tucyumve neza, ariko twumve n'uruhande rundi rugizwe n'impande ebyiri zihanganye, ubutatu nyabwo bw'Imana Data, Mwana n'Umwuka Wera, ndetse n'ubutatu bw'ubwiganano tumaze kubona. Turebe ubutatu
nyabwo ni ubutatu nabwo bufite intwaro ikomeye buzakoresha intwaro ikomeye, intwaro izwi cyane dusoma mu gitabo cy'ibyahishuwe igice cya 13 kuva ku murongo wa 6 kugeza ku murongo wa 11. ni amagambo ni intwaro yoroheje ariko ikomeye ubutatu bwera buzakoresha ubutumwa bw'amarayika batatu. turasoma ngo nuko mbona marayika wundi aguruka aringanije ijuru afite ubutumwa bwiza bw'iteka ryose ngo abubwire abari mu isi bo mu mahanga yose n'imiryango yose n'indimi zose n'amoko yose. avuga ijwi rirenga ati nimwubahe Imana muyihimbaze kuko igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye. Muramyi yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko. marayika wundi wa kabiri akurikiraho ati hiraguye Babuloni wa mudugudu ukomeye wateretse amahanga yose inzoga arizo ruba ry'ubusambanyi bwawo. marayika wundi wa gatatu akurikiraho avuga ijwi rirenga ati umuntu naramye ya nyamaswa n'igishushanyo cyayo agashyirwaho ikimenyetso cyayo mu ruhanga rwe cyangwa mu kiganza, uwo ni uzanwa ku nzoga ariyo mujinya w'Imana yiteguye idafunguyemo amazi mu gacuma k'umujinya wayo, kandi azababazwa n'umuriro n'amazuku imbere y'abamarayika bera n'imbere y'umwana w'intama. umwotsi wo kubabazwa kwabo ucumba iteka ryose. ntibaruhuka ku manywa na nijoro abaramya ya nyamaswa n'igishushanyo cyayo, umuntu wese ushyirwaho ikimenyetso cy'izina ryayo. icyigisho turi kwiga kiravuga ngo ikigeragezo cyo kuramya. ikigeragezo cyo kuramya ni ikigeragezo gikomeye. ndagira ngo twumve intwaro y'ubutatu nyabwo bugizwe n'Imana Data, Imana Mwana ndetse n'Umwuka Wera. twumve ubutumwa bw'abamarayika batatu icyo bugendereye. igitabo cy'ibyo twizera kuva ku ipaje y'180 ndageza ku ipaje ya 183 ndagenda mbasomera amagambo amwe kuri buri butumwa bwa buri mumarayika. icyigisho turi kwiga kiravuga ngo ikigeragezo cyo kuramya. bidatinze ikigeragezo cyo guhagarara mu kibaya cya Dura duhagararira Imana cyangwa turamya igishushanyo cya Nebukadinezari wo mu minsi y'imperuka kigiye kongera kwisubiramo. ibyabaye nibyo bizongera kubaho. turasoma ku ipaji 180 igika cya mbere haranzwe ngo bidatinze buri wese azaba agomba guhitamo hagati yo kuramya kuzima no kuramya gupfuye, hagati yo kuramya Imana binyuze mu nzira zayo arizo gutsindishirizwa kubwo kwizera cyangwa binyuze mu nzira yacu bwite ariyo gutsindishirizwa n'imirimo. ndasubiramo ayo magambo. bidatinze buri wese azaba agomba guhitamo hagati yo kuramya kuzima no kuramya gupfuye, hagati yo kuramya Imana binyuze mu nzira zayo muri entre parenthèses baranditse ngo gutsindishizwa kubwo kwizera cyangwa binyuze mu nzira zacu bwite, muri entre parenthèses barandika ngo gutsindishirizwa n'imirimo. hano batubwiye ku butumwa bw'amarayika wa mbere yuko bidatinze umuntu azaba agomba guhitamo hagati yo kuramya kuzima Imana isaba ibyo binyuze mu gutsindishirizwa n'ubuntu kubwo kwizera, cyangwa kuramya gupfuye binyuze mu nzira zacu bwite ariyo kuramya binyuze mu gutsindishirizwa n'imirimo. ubutumwa bw'amarayika wa kabiri hari amagambo banditse baravuga ngo ku ipaji 181 baravuze ngo iraguye Babuloni kuko yirengagije ubutumwa bw'amarayika wa mbere, ubutumwa bwiza bwo gutsindishirizwa n'umuremyi kubwo kwizera. nk'uko mu binyejana bya mbere itorero ry'i Roma ryirengagije inyigisho z'ukuri, abaprotestanti benshi bo muri iki gihe nabo birengagije ukuri gukomeye kwa Bibiliya. ubu buhanuzi bwo kugwa kwa Babuloni buzuzurira neza muri uko kwitandukanya kw'abaprotestanti, bitandukanya n'inyigisho yera no kwicisha bugufi biri mu butumwa bwiza bw'iteka ryose bwo gutsindishirizwa n'ubuntu kubwo kwizera. byari inyigisho y'ukuri gukomeye mu gihe cy'ubugorozi. bavuze ko mu butumwa bw'amarayika wa kabiri ikibazo gihari, impamvu Babuloni izagwa ni iyihe? nuko birengagije ubutumwa bwo gutsindishirizwa n'ubuntu kubwo kwizera bw'amarayika wa mbere. ni ubutumwa bwari izingiro ry'ubuprotestanti, bwari izingiro ry'ubugorozi, nibwo bwari bugize ubugorozi bwo mu gihe cya kera, nibwo bwari bwatumye habaho ubuprotestanti. ndagira ngo mwumve marayika yavuze ngo mu byahishuwe 14:6 ngo afite ubutumwa bwiza bw'iteka ryose. hano baratubwiye ngo ubutumwa bwiza bw'iteka ryose ari bwo bwo gutsindishirizwa n'ubuntu kubwo kwizera. ndagira ngo mwumve iki kintu. icyigisho turi kwiga kiravuga ngo ikigeragezo cy'isi yose ni ikigeragezo cyo kuramya turi kuganiraho. ndi kukubwira yuko ikigeragezo Kristo yatsinze nicyo kigiye kuba ikigeragezo cy'isi yose. twumve ubutumwa bw'amarayika wa gatatu, bw'amarayika wa mbere, bwa kabiri n'ubwa gatatu uko babuvuze ku ipaje 182 muri cya gitabo nakubwiye haruguru. haranditswe ngo
ubutumwa bwa marayika wa mbere buvuga iby'ubutumwa bwiza bw'iteka ryose kandi bugahamagarira abantu kugera ku kuramya k'ukuri baramya Imana umuremyi kuko igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye. marayika wa kabiri abuzanya kuramya uko ariko kose gukomoka ku muntu. marayika wa gatatu aburira abantu ngo bataramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo, iyo abirengagiza ubutumwa bwiza bwo gutsindishirizwa kubwo kwizera bazaramya. ndagira ngo mwumve ubutumwa bwa marayika wa gatatu. marayika wa gatatu aburira abantu ngo bataramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo, iyo abirengagiza ubutumwa bwiza bwo gutsindishirizwa kubwo kwizera bazaramya. ndagira ngo nkubwire mugenzi wanjye, birashoboka yuko ujya wicara ukikirigita ukavuga uti sinzigera nakira ikimenyetso cy'inyamaswa, sinzigera mpfukamira inyamaswa, sinzigera mpemuka ku Mana. ariko ndagira ngo nkubwire iki kintu, niba warirengagije ubutumwa bwo gutsindishirizwa n'ubuntu kubwo kwizera bwa marayika wa mbere ndetse n'ubwa kabiri, ndagutangariza yuko rwose uzapfukamira inyamaswa ndetse uzakira ikimenyetso cy'inyamaswa. ndagira ngo mwumve ku ipaje y'183 haranditswe ngo buri wese agomba kwihitiramo uwazaramya. ugomba kwemera gutsindishirizwa kubwo kwizera kandi ukabigaragarisha kuramya Imana bijyanye n'ubushake bwayo, cyangwa ukemera gutsindishirizwa n'imirimo ukabyerekananisha kuramya mu buryo Imana yabujije bwategetswe n'inyamaswa n'igishushanyo cyayo. Imana ntishobora kwemera uko kuramya kuko gushyira imbere amategeko y'abantu aho gushyira imbere amategeko y'Imana. uko kuramya gushakira gutsindishirizwa mu mirimo aho kugushakira mu kwizera guturuka mu kwiyegurira Imana yo muremyi n'umucunguzi. ni muri ubwo buryo ubutumwa bwa marayika wa gatatu ari ubutumwa bwo gutsindishirizwa kubwo kwizera. ndagira ngo icyo kintu mucyumve neza. tubonye yuko ubutumwa bwa marayika wa gatatu ari ubwo gutsindishirizwa n'ubuntu kubwo kwizera. Ellen White yigeze abyandika neza mu gitabo cyitwa The Review and Herald. urwo ni urwandiko rwo mu rwibutso n'integuza tariki ya mbere z'ukwa kane 1890. wabisoma no muri Selected Messages Volume 1 icyigisho cya 58. haranzwe ngo benshi baranyandikiye babaza niba ubutumwa bwo gutsindishirizwa kubwo kwizera ari ubutumwa bwa marayika wa gatatu. nanjye mbasubiza ngira ni ubutumwa bwa marayika wa gatatu mu by'ukuri. ikintu gikomeye nshaka kukubwira muri iki kigeragezo cy'isi yose, intwari ikomeye uruhande rwa True Trinity muri ubu butatu bwera, ubutatu nyabwo buzakoresha ni ubutumwa bw'abamarayika batatu. kandi the center of the message, izingiro ry'ubu butumwa, umutima w'ubu butumwa ni ugutsindishirizwa n'ubuntu kubwo kwizera. iyi ni intwari ikomeye cyane nifuza ko dutekerezaho muvandimwe wanjye. iyi ngingo twabonye ko mu kibaya cya Dura abasore batatu bahagarariye Imana bahitamo kuramba ku Mana, yewe ntibanga no gupfa. iki ni ikintu gikomeye. bakangishijwe ibyo gutwikwa, bakangishwa ibintu biteye ubwoba. ariko mbese byagenze bite? Nebukadinezari yabakangishije ku rupapuro rwa 260 abahanuzi n'abami. haranditswe ngo umwami yategetse ko abo bantu bazanwa imbere ye, maze bahageze yarabaza ati mbese ni koko nimusenga imana zanjye kandi nimuramye ishusho y'izahabu nahagaritse? yagerageje kubakangisha kugira ngo abatere kwifatanya n'imbaga y'abandi basengaga cya gishushanyo. yabereza itanura rigurumana maze abibutsa igihano kibategereje nibakomeza kwinangira bakanga kumvira ubushake bwe. ariko abo baheburayo barashikamye bahamya ko bubaha Imana yo mu ijuru kandi ko bizera ububasha bwayo bwo gukiza. abantu bose bari basobanukiwe ko igikorwa cyo kunamira igishushanyo ari igikorwa cyo kuramya Imana yonyine. niyo abo baheburayo bashoboraga guha icyo cyubahiro. mbese ko tugiye guhagarara mu kibaya cya Dura vuba bidatinze. ikigeragezo cyo kuramya Nebukadinezari wo mu minsi y'imperuka agakongeza umuriro, agakongeza itanura, ndetse akongera akarikongeza, abakongera bakaryasa neza rikagurumana. mbese uzihanganira kubona ibirimi by'umuriro byenda kugusumira maze uhamye uti nahangara nte gupfukamira icyo gishushanyo? ndagira ngo nkubwire ko niba wifuza kumenya ibanga ryo kuzatsinda, ryo kuzahagarara uhagarara Imana muri icyo gihe, ndagira ngo nkubwire yuko ibanga rimwe ryonyine rishoboka ni ukwakira ubutumwa bwo gutsindishirizwa n'ubuntu kubwo kwizera. ndagutangariza yuko iyi ngingo yo gutsindishirizwa n'ubuntu bwo kwizera
ikwiye kwigishwa cyane muri iyi minsi iheruka, kuko nirwo rukingo rwa counterfeit trinity, nirwo rukingo rushobora gukingira ubu butatu bw'ubwiganano, nibwo rukingo rushobora gutuma uhagarara ushikamye ugahagararira Imana kandi ntiwakire ikimenyetso cy'inyamaswa. Ndagira ngo iyi ngingo yumve, ngiye kukubwira ibintu 10 ugomba kwitaho kandi n'abantu bigisha ubutumwa gutsindishizwa n'ubuntu bwo kwizera bagomba kwitaho kugira ngo nibura umuntu azabashe gushikama mu kigeragezo giheruka. Ikintu cya mbere kigomba kwigishwa muri ubu butumwa ni ukwerereza igitambo cya Kristo. Haleluya. Kwerereza igitambo cya Kristo, uyu ni umusaraba. Iyo dusomye ubutumwa bwiza bwa Yesu ko bwanditswe na Yohana igice cya 3 umurongo wa 16, dusoma amagambo avuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Ayo ni amagambo yafashwe mu mutwe n'abantu benshi ariko akomeye. Ndagira ngo twumve kuko Imana yakunze abari mu isi cyane. Imana irifuza kwigisha buri muntu wese ko Imana yakunze abanyabyaha, yamara kubakunda igatanga igitambo, igatanga Yesu Kristo nk'igitambo ngo apfire mwene muntu. Icyo kintu abantu bakwiye kukimenya, bakamenya ibyabaye kuri Yesu, bakamenya uko Yesu byamugendekeye, bakamenya uburyo Yesu urugamba yagiriye mu gashyamba ka Getsemani, bakibuka uburyo mu gashyamba ka Getsemani Yesu yahuye n'urugamba rukomeye, yarasenze ahura n'urugamba rukomeye, yageze ubwo arwana na Satani mbona nkubona, yari nka match finale, maze Yesu arasenga kugeza ubwo abiri byuya, arasenga kugeza ubwo abiri byuya bivanze n'amaraso, arageza ubwo atandukana n'Imana kubera icyaha cy'umuntu, ageze ubwo umutima wenda gusandara, yemera gutandukana n'Imana byiteka ryose kugira ngo akize wowe nanjye. Mbega urukundo rutangaje. Arwana iyo ntambara, maze Satani ahangana nawe, amwereka uburyo Yesu agiye kuruhira ubusa, ariko Yesu arihangana, agira ibyiringiro, yibuka yuko atazaruhira ubusa. Ijuru riramusura amenya ko atazaruhira ubusa, maze yemera gusenga ati bye kuba uko nshaka ahubwo yuko ushaka data. Nuko igihe yafataga umwanzuro yuko agiye gucungura umuntu, akomeza ajya mbere, birangira umusaraba wari umutegereje ajya Nyabihanga, maze baramukubita, baramutobagura, baramuvumagura, bamwambura ubusa buri, baramutera icumu, ahura n'iyicarubozo. Igihano cy'iteka ryose cyari kigenewe Lade, cyari kigenewe nawe uri gukurikira iki cyigisho. Yesu aragihabwa. Byari ibintu bikomeye, yemeye gutandukana na Yesu, yemeye gutandukana na se by'iteka ryose kugira ngo umunyabyaha nkawe yibanire na data by'iteka ryose. Yemera kugerwaho n'umuvumo w'icyaha atigeze agira mu ruhare. Mbega urukundo rutangaje. Iri nawe cyaranditse mu gitabo cy'ibifuzwe byose page 47 ngo umuntu wese akwiye kwiga ibya Yesu, cyane cyane imibereho ya Yesu ya nyuma, akiga uburyo Yesu yamukunze, akiga uburyo Yesu yemeye kwihanganira igihano kiduhesha amahoro cyari kuri we. Yesaya 5:3. Umuntu akiga iby'urukundo rwakunze Yesu yakunze umunyabyaha, urwo rukundo umuntu akiga iby'umusaraba neza. Niba ushaka kwiga iby'umusaraba, ndakurarikira gufata igitabo cy'uwifuzwa ibihe byose, umwiga umuhereye mu ijuru, umuzana umwige mu muvure, umuzana umwiga ari kumwe n'ababyeyi be, umuzana umwiga ari mu ibarizo, umukomeza ari mu mibereho asuzugurwa na bene se, umukomeza umujyana atangira igitangaza cya mbere kana, umukomeza ari mu murimo yigisha ku nyanja n'ahandi, umukomeza umugeze i Getsemani, umukomeza umugeze ku musaraba, umukomeza umugeze mu gituro. Ariko ntugumaho, ahubwo umwibuke yazutse ari umutambyi wacu mukuru. Ukomeza umwige, wige ari our coming king and savior, umwiga ari umwami wacu uje kandi ari umukiza wacu tuzaniye agakiza. Umuntu wese akwiye gufata igihe akiga ibya Yesu, akiga urwo rukundo rutangaje rwadukijije. Niyo mpamvu ubutumwa butsindishizwa n'ubuntu kubwo kwizera ni ubutumwa bwigisha umusaraba, ni ubutumwa bwigisha urukundo Yesu yadukunze, yakunze abanyabyaha. Ni ukubera icyo urwo rukundo rugomba kwigishwa. Urwo rukundo nirwo rushoboza umutima w'umuntu kwanga Satani. Haleluya. Hari isezerano dufite mu isezerano dusoma mu Tangiriro igice cya 15, igice cya 3 umurongo wa 15, amagambo avuga ngo nzashyira urwango hagati yawe n'uyu mugore,
amagambo anezeza cyane. Binyuze mu byo Kristo yakoze, binyuze mu gitambo Kristo yatanze. Isezerano dufite ni uko Imana izashyira urwango hagati yacu na Satani. Ni uko wemera urukundo rw'Imana, wemera Yesu wese, hazaboneka urwango hagati ye n'icyaha. Mbega uburyo urwango rwagiye hagati y'icyaha na Zakayo. Mbega uburyo urwango rwagiye hagati ya Mariya n'ubusambanyi. Mbega uburyo urwango rwagiye rujya hagati y'abantu benshi babaye intwari mu kwizera. Mbega uburyo urwango Imana yifuza kuruma nawe ukifuza kurugwa. Mbese ntabwo urarwakira. Iki kintu ukeneye kucyumva neza. Intambara ikomeye, paje 360 haranditswe ngo ubuntu bwa Kristo nibwo butera umutima w'umuntu kwanga Satani. Hatabaye ubu buntu n'imbaraga bihindura, umuntu yajyaga gukomeza kuba imbohe ya Satani. N'umugaragu we uhora yiteguye gukora ibyo amutegetse byose. Ariko ihame rishya ryinjiye mu mutima we, rizana intambara hahoze amahoro. Imbaraga itangwa na Kristo ibashisha umuntu guhangana n'umunyagitugu n'umushukanyi. Umuntu wese wanga icyaha mu cyimbo cyo kugikunda, umuntu wese urwanya kandi agatsinda ibishuko byose bigose umutima, aba yerekanye ko amabwiriza y'ijuru akorera muri we. Umva ikintu gikomeye nashakaga, ariko ihame rishya ryinjiye mu mutima we, rizana intambara hahoze amahoro. Imana irifuza yuko wowe nanjye haboneka intambara muri twe, hakazamo intambara. Iyi ntambara ikomeye ikaremerwa mu mitima yacu, Yesu akayirwana, maze wa wundi wayitsinze akayitsinda mu mitima yacu, akavuga ati noneho umutware w'abisabaye igicibwa, umutima wanjye, umutima wawe, kugeza ubwo twemerera Imana ngo Satani atangarizwe ko abaye igicibwa mu mitima yacu. Umusaraba ni ikintu cya mbere cyigishwa muri ubu butumwa kandi kigomba gufata umwanya w'ingenzi, kuko it is the center of the message, niryo zingiro ry'ubu butumwa. Icya kabiri gikomeye kigomba kwigishwa muri ubu butumwa ni ukwerereza amategeko y'Imana. Kwerereza amategeko, iyo wamaze gusobanukirwa n'urukundo rw'Imana, ukava mu butware bwa Satani, ukava mu bwami bwa Satani, uba winjiye mu bwami bushya, muri guverinoma y'ijuru. Ubwami bwose bugira amategeko, ubwami bw'ijuru nabwo bugira amategeko. Hari itegeko nshinga igenga ubwami bw'ijuru, itegeko nshinga ry'Imana mu bwami bw'ijuru. Igitabo cyo kuva igice cya 20 kuva ku murongo wa mbere, amategeko 10. Ayo ni amategeko 10 agize itegeko nshinga ry'ijuru. Ndagira ngo mbabwire, iyo wamaze kumenya urukundo rw'Imana ugakunda Yesu, hari ikintu gikomeye uhita ubwirwa. Yohana 14:15, Yesu yarivugiye ngo ni mu nkunda muzitondera amategeko yanjye. Directly ukimara gukunda Imana, wamaze kumenya iby'umusaraba, ukamenya icyo umusaraba gukoreye, igikurikiraho ni ugukunda Imana, hagakurikiraho expression y'urukundo ukunda Imana. Ngo ikigaragaza yuko ukunda Imana ni ukumvira amategeko y'Imana agize itegeko nshinga ry'ijuru. Niyo mpamvu nuvuga ngo ukunda Imana udakurikiza amategeko y'Imana, urabeshya cyane, uri umubeshyi. Niyo mpamvu ntibishoboka ko wakunda Imana utumvira amategeko yayo. Icya gatatu cyitabwaho muri ubu butumwa bwo gutsindishizwa n'ubuntu bwo kwizera, mwibuke ko icyigisho turi kwiga kivuga ngo ikigeragezo cy'isi yose. Tubonye yuko izingiro ryo gutsinda k'ubwoko bw'Imana mu kibaya cya Dura kidutegereje, nuko babarakira ubutumwa bwiza bwo gutsindishizwa n'ubuntu bwo kwizera. Ni ibintu 10 ndi kubabwira bigomba kwitabwaho muri ubu butumwa bwo gutsindishizwa n'ubuntu bwo kwizera. Ikintu cya kane ni umurimo w'Umwuka Wera mu mutima. Iki ni ikintu gikomeye umuntu wese agomba kwitaho. Yesu ajya gusubira mu ijuru, hari ikintu yivugiye muri Yohana 16 kuva ku murongo wa 6, aravuga ngo ariko kuko mbabwiye ibyo imitima yanyu yuzuye agahinda. Murongo wa 7, ariko ndababwira ukuri yuko kizagira icyo kibamarira ari uko ngenda, kuko nintagenda umufasha atazaza aho muri, ariko ningenda nzamuboherereza. Ugazaza azatsinda ab'isi, abemeza iby'icyaha n'ibyo gukiranuka n'iby'amateka. Iby'icyaha kuko batanyizeye, n'ibyo gukiranuka kuko njya kwa Data, kandi namwe muzaba mutakimbona. N'iby'amateka kuko umutware w'ab'isi aciriweho iteka. 12, ndacyafite ibyo kubabwira byinshi, ariko ubu ntimubasha kubyihanganira. Uwo mwuka w'ukuri naza azabayobora mu kuri kose, kuko atazavuga kubwe, ahubwo ibyo azumva n'ibyo azavuga, kandi azababwira ibyenda kubaho.
muri ubu butumwa bwo gutsindishirizwa n'ubuntu bwo kwizera. Ikintu gikomeye kitabwaho kindi cya kane ni uko umurimo w'umwuka wera mu mutima, ni cya gatatu sorry, umurimo w'umwuka wera mu mutima witabwaho cyane. Mbese umwuka wera amarira icyo umutima, mbese umwuka wera akorera icyo umuntu. Mu gitabo cya Evenement des derniers jours kuri article ya 676 hari titre ivuga ngo imvura y'umuhindo itera guhinduka, naho imvura y'itumba igakuza imico isa n'iya Kristo. Iyo twiga iby'umwuka wera twiga imvura y'umuhindo, tukiga n'imvura y'itumba. Rero iyo twiga ibi tumenya ko imvura y'umuhindo itera guhinduka, naho imvura y'itumba igakuza imico isa n'iya Kristo. Iyi mvura y'itumba ni ishoboza umuntu kuba yabigiharamagara, akaba yakwemera guhagarara mu kibaya cya Durarusi itanura, akavuga ati ndagira ngo nkubwire yuko iri tanura ntabwo nditinya, uranyereka umuriro ariko nanjye muri jye mfite kizimyamwoto. Yesu Kristo ni kizimyamwoto, amweretse umwoto ari wo muriro, nawe ntatinya kuko muri we afite Yesu, kandi Yesu ni kizimyamwoto. Iryo ni ibanga rikomeye. Muri we amwereka Satani, amwereka urupfu, ariko we muri we akaba afite kuzuka n'ubugingo. Amwereka umusaraba, akamwereka uwawutsinze. Ntabwo bafite. Iyi mvura y'itumba irakenewe cyane. Nagira ngo mbwire ko muri ubu butumwa ingingo y'umwuka wera yitabwaho bikomeye. Muri article 676 muri Evenement haranditse ngo nta ntambwe n'imwe yo mu nararibonye yacu dushobora kugeraho tutabiteguriwe n'ibyadushoboje gutera intambwe ya mbere. Imigisha y'imvura y'umuhindo dufitiye akamaro kugera ku iherezo, uko tuzashaka Imana kugira ngo duhabwe umwuka wera izadutera kugwa neza, kwicisha bugufi k'umutima, kwishingikiriza ku Mana muri byose kugira ngo duhabwe imvura y'itumba. Article 677 umwuka wera arashaka gutura muri buri mutima. Niyakirwa nk'umushyitsi w'icyubahiro, abazamwakira bazabantu bashyitse muri Kristo. Umurimo mwiza watangiye uzarangizwa, ibitekerezo byera, urukundo rwanyu, ibikorwa bisa n'ibya Kristo bizasimbura ibitekerezo byanduye, umunezero w'ibibi n'ibikorwa by'ubwigomeke. Rero umurimo w'umwuka wera urasobanuka neza muri ubu butumwa, tukibuka yuko ibyo twakora byose n'umwete wacu wose ari zero niba nta mwuka wera ubirimo. Rero ubutumwa, iyi ngingo nayo yitabwaho. Icya kane gikomeye cyitabwaho muri ubu butumwa ni agahinda ko mu buryo bw'Imana, agahinda ko mu mutima. Ni ka gahinda Pawulo yigishije urwa kabiri rw'Abakorinto igice cya 7 umurongo wa 10. Na agahinda Pawulo yigishije, arandika ngo agahinda ko mu buryo bw'Imana gatera kwihana kuticuzwa, nako kukazana agakiza, ariko agahinda ko mu buryo bw'isi gatera urupfu. Binyuze muri ubu butumwa abantu basobanukirwa neza, mbese kugira ngo umuntu yihane, agahinda ko mu buryo bw'Imana kaza gate, gaturuka gasa gate, kamera gate, karangwa n'iki. Binyuze muri ubu butumwa karasobanuka. Aka gahinda ni ko umuntu witwa Adamu yagize ubwo yamaraga gucumura, Imana ikamusura imuzaniye inkuru nziza, ikamuha umusaraba. Aka gahinda ko mu buryo bw'Imana ntushobora kukagira utari Karuvari. Kugira ngo Adamu akagire, byamusabye ko Imana imuha intama, yisogotera intama, areba uburyo intama ikumbagurika izize icyaha cya Adamu. Icyo cyari igishushanyo cy'uburyo Yesu azakumbagurika, agasogorwa, akavushwa amaraso kubera icyaha cyawe nanjye. Aka gahinda ikintu kizewe kikazana ni igitambo cy'Ikaruvari. Ukamenya ko Yesu atishwe n'inkota, atishwe n'inkoni, ahubwo yishwe n'icyaha. Ukamenya ko ari we mutwaro ukomeye wamuturikije umutima. Iyo niyo nkuru izana agahinda mu mutima, igatera umuntu kwanga Satani, kuko ibyutsa urukundo mu mutima we, agakunda Imana kurutaho. Icya gatanu cyitabwaho muri ubu butumwa ni ukwihana nyakuri. Kubera iki kwihana nyakuri byitabwaho muri ubu butumwa? Ndagira ngo mbabwire impamvu kwihana nyakuri byitabwaho muri ubu butumwa. Luka 24 murongo wa 45 kugeza 47. Maze abungura ubwenge ngo basobanukirwe n'ibyanditswe. Ati niko byanditswe ko Kristo akwiye kubabazwa no kuzuka ku munsi wa gatatu, kandi ko kwihana no kubabarirwa ibyaha bikwiye kubwirwa amahanga yose mu izina rye bahereye kuri Yerusalemu. Ndagira ngo mubyumve ibi, kwihana no kubabarirwa ibyaha. Ubu nibwo butumwa Yesu yasize abwiye abigishwa be ndetse n'abazakomeza kuba mu itorero rye, ko ari bwo butumwa bugomba kubwirwa isi, kandi ko kwihana no kubabarirwa ibyaha bikwiye kubwirwa amahanga yose.
ubu nibwo butumwa bugomba kubwirwa isi. Kwihana ni iki? Kwihana ni ukwanga Satani ugakunda Yesu. Kwihana ni rwa rwango twabonye mu Itangiriro 15, nzashyira urwango hagati yawe n'uyu mugore. Iyo urukundo rwa Yesu warumenye, urwo rukundo rukaba urwawe, urwo rukundo wakundaga Satani uruhinduka urwango wangaga Imana rugahinduka urukundo. Iyo rero wamaze gukunda Imana ukanga Satani, uba wihannye. Ndagira ngo nkubwire nawe terantse mu kugana Yesu ati kwihana ni ukubabazwa n'icyaha no kugicikaho. Mu yandi magambo, kwihana ni ukuva kwa Satani, ni ukuva mu bwami bwa Satani ujya mu bwami bw'ijuru, ukareka constitution, ukareka amategeko yagenga ku bwami bwa Satani, ukakira itegeko nshinga rishya ry'ubwami bushya, kandi ukabugenderamo, ukarangwa umuturage mwiza, ukarangwa no kumvira amategeko y'ubwami bushya. Ikindi cya gatandatu cyitabwaho muri ubu butumwa ni ukwatura ibyaha. Iyi ni ingingo ikomeye nanone yitabwaho muri ubu butumwa. Kwatura ibyaha se, urwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya mbere umurongo wa 9 haranditswe ngo ariko nitwatura ibyaha byacu niyo yo kwizerwa kandi kiranukira kutubabarira ibyaha byacu no kutwezaho gukiranirwa kose. Imana yacu ni nziza. Nubwo waba warakoze ibyaha nawe utazi umubare, Yesu amaraso yasheshe Karuvari ni menshi cyane ku buryo ashobora kweza ibyaha byose. Ni inkuru nziza iyo ngiyo. Ndagira ngo icyo kintu cyumve neza. Ibyaha waba warakoze byose Yesu yiteguye kukubabarira igihe cyose ushaka imbabazi zayo. Kwatura ibyaha se bishatse kuvuga iki? Kwatura ibyaha birimo bikabitandukanye. Niba icyaha wakoze kizwi n'Imana yonyine, ugomba kucyaturira Imana kandi ukamenya ko Imana ikubabariye. Icyaha niba waragikoreye Imana ariko ukaba waragikoreye na mugenzi wawe, menya ko ugomba kubanza kwaturira Imana ugasaba imbabazi mugenzi wawe. Ariko hari icyo twita restitution, gusubiza gusa n'ibyo wangije. Niba hari ibyo ugomba kubisubiza, niba hari ibyo wangije ugomba kubisana. Ni ukuvuga ngo Zakayo mumwibuke mu kwatura ko yaravuze ngo umuntu wese nambuye ndabimuriha, ndabimwishyura mbikubye 4. Nawe teranditse mu gitabo cy'uwifuzwe byose aravuga ku kigisho cya Zakayo, aravuga ngo ntabwo tugomba kubyishyura gutyo gusa, tugomba kongeraho n'inyungu niba zarabonetse. Icyo rero ugomba kukimenya. Ikindi, niba icyaha wakoze cyarakozwe ukagikorera Imana ariko kikaba kizwi n'abandi bantu bose batandukanye benshi, ugomba kucyaturira mu ruhame kandi ukizera yuko Imana ikubabariye. Ndagira ngo iki kintu cyumve neza. Kubera iki kwatura ibyaha ari ngombwa? Kwatura ibyaha ni ivugabutumwa, ni ugutanga ubuhamya bw'uko wahinduye ubutware, wahinduye umwami. Ubu ugiye gutanga ubuhamya, ni uguhamya gukomeye utangariza yuko wahindutse, hatazagira umuntu wongera kugushakira muri za nzira za kera. Iyo rero uvuze ngo warihanye ariko utaratuye ibyaha, usaba imbabazi n'abo wahemukiye cyangwa se wiyunge n'abandi, ubukristo bwawe buba bufite ikibazo, kuko buba bubuze ikintu cy'ingenzi. Kuko kwatura icyaha bituma umuntu yumva uburemere bw'icyaha, kandi urwanga umuntu yanga icyaha rukarushaho kuba rwinshi. Niyo mpamvu ubutumwa bwita cyane no ku ngingo yitwa kwatura ibyaha. Ikindi kintu cya 7 ni ukubabarirwa. Kubabarirwa nabyo twakivuzeho muri Luka 24 umurongo wa 45 kugeza 47, kandi ko kwihana no kubabarirwa ibyaha bikwiye kubwirwa amahanga yose bahereye ku Yerusalemu. Kubabarirwa ibyaha nabyo ni indi ngingo y'ingenzi yitabwaho muri ubu butumwa, ukamenya ko Imana yacu irababarira. Umuntu wese akeneye kumenya niba koko yarababariwe. Nahoze nsoma amagambo mu gitabo kimwe, icyigisho kimwe nahoze niga, baranditse baravuga ngo inshingano yacu ya mbere ntabwo ari ukwiga kubabarira, ahubwo ni ukwiga kubabarirwa. Ndagira ngo mvugire yuko umuntu niba yaranagusabye imbabazi ukazimwima, ntabwo rwose nakurenganya. Nuko utarababariwe ntabwo wamenya uburyo bwo kubabarira. Ikintu cya mbere rero umuntu agomba kwiga ni ukwiga kubabarirwa, ntabwo ari ukwiga kubabarira. Iyo wababariwe umenya uko bababarira. Rero umuntu aba mu isi afite ibyiringiro by'uko yababariwe, ndetse n'imbabazi z'ibyaha bye zikaba zanditswe imbere y'izina rye mu gitabo cyo mu ijuru. Icyo ni ikintu cy'ingenzi cyane ugomba kuzirikana. Ikindi kintu cyitabwaho muri ubu butumwa ni icyitwa kwezwa. Kwezwa ubu ni sanctification. Kwezwa ndagira ngo mbabwire, iyo umaze kwakira agakiza, umaze kwakira Yesu, umaze kubabarirwa, umaze kuva mu bwami bwa Satani ujya mu bwami bwa Yesu, umaze kwakira urwango rwo kwanga icyaha no kwanga Satani, umaze kwandikwa mu gitabo cy'ubugingo,
ndagira ngo nkubwire yuko ntabwo uba ugeze mu ijuru ngo urugamba rube rurangiye, ahubwo ikintu kiba kibaye umukristo ageze ku musaraba mu gitabo cy'umugenzi yararirimbye ati iri ni itangiriro ry'umunezero wanjye, kandi mumenye ibintu bikomeye yari amaze kubwirwa. Haje abagabo batatu baramubwira ngo ibyaha byawe urabibabariwe, amahoro abe muri wowe, bamushyiraho ikimenyetso ndetse bamuha n'umuzingo. Ibyo byose abirengaho aravuga ati iri ni itangiriro ry'umunezero wanjye. Mani magambo, iyo umuntu yakiriye Yesu ntabwo aba ageze mu ijuru, ntaba arangije urugamba, ahubwo aba yinjiye mu basirikare barwanirira Imana, barwanya Satani. Aba agiye gufatanya n'Imana gusenya ibihome bya Satani, yubaka ubwami bw'Imana. Rero kwezwa ni umurimo utangira umuntu akimara kwakira agakiza, ukazarangira ari uko ashizemo umwuka se cyangwa ari uko Yesu agarutse. Niyo mpamvu igihe cyose ugihumeka uzaba ugifite ibintu bigikeneye kukwezwaho. Ndagira ngo nkubwire isezerano dufite ryiza ku ngingo yitwa kwezwa. Iyo umuntu yakiriye agakiza, hari ikintu cy'igitangaza ijuru rikora mu bugingo bwe, hari ikintu ijuru rikora kuri we kandi cy'ingenzi. Niyo ngo aba yakiriye ikintu gikomeye muri we, yakira ubwishingizi, akamenya yuko nubwo yahemuka, nubwo yaba ari umunyantege nke, ariko Yesu ashobora kumubabarira. Ni isomo yandikiwe urwa mbere rwa Yohana igice cya 2 umurongo ukomeye, umurongo uzwi cyane, igice cya 2 umurongo wa mbere haranditswe ngo bana banjye bato mbandika ibyo kugira ngo mudakora icyaha. Icyakora nihagira umuntu ukora icyaha, dufite umurengezi kuri data wa twese, ari we Yesu Kristo ukiranuka. Kandi Zekariya 13 umurongo wa mbere haranditswe ngo uwo munsi ab'inzu ya Dawidi n'abaturage b'i Yerusalemu bazaziburirwa isoko yo kuboza ibyaha n'imyanda. Igihe cyose umuntu agihumeka azaba akeneye isoko yo kumwoza ibyaha n'imyanda. Igihe cyose Satani akiriho, umuntu ugihumeka azaba afite inarijye n'ibyaha agomba guhangana nabyo, kandi binyuze mu bushobozi bw'Imana. Iyi soko yo kumwoza ibyaha n'imyanda ikamwoza akera de. Umuririmbyi wa 55 ati mbese hari ubwo wasanze Yesu ngo ukire? Mbese wogejwe mu maraso ya Yesu? Icyo ni ikintu umuntu asobanukirwa neza. Ikintu cya cyenda umuntu azirikana muri ubu butumwa ni uguhabwa ubwiza, glorification. Tuzahabwa ubwiza Yesu agarutse. Hari abantu bashobora kuguhenda ariko ushobora guhererwa ubwiza muri ubu buzima, ntabwo byakunda. Yesu nagaruka tuzahera ko duhindurwe duse nawe, duhabwe indi mitima, imitima yacu mishya ihindurwe, ikurwemo ikintu cyo kongera kwifuza icyaha, maze umuntu abeho imibereho inesha icyaha, atongera kwifuza ikibi. Iyo kintu ni ikintu gikomeye kandi cy'ingenzi. Ikintu cya 10 rero twategurizaga muri ubu butumwa gutsindishizwa n'ubuntu bwo kwizera, ni ikintu cy'ingenzi ngiye kukubwira gikomeye. Icya 10 kitabwa muri ubu butumwa, umuntu yigisha abantu yuko hazabaho itotezwa ry'abaramya Imana by'ukuri. Hazabaho itotezwa ry'abaramya Imana by'ukuri. Iki kintu ntabwo umuntu agihisha abantu, kuko ubu butumwa hari icyo gukora. Ndagira ngo mbabwire ko iyo dusomye urwandiko rwa 2 rwa Timoteyo igice cya 3 umurongo wa 12 hari amagambo tubwirwa: abashaka kujya bubaha Imana bose bari muri Kristo Yesu bazarenganywa. Tujye gusoma intambara ikomeye, page 38, igika gisoza ikigisho cya 2. Haranditswe ngo hari ikindi kibazo amatorero yo muri iki gihe cyacu agomba kwitaho. Intumwa Paulo yaravuze ati abashaka kujya bubaha Imana bose bari muri Kristo Yesu bazarenganywa. None se kuki kurenganya ubwoko bw'Imana bisa n'ibyacogoye cyane? Impamvu rukumbi bitera nuko itorero ryatawe kwera kwaryo, rigakurikiza iby'abisi bakora, ku buryo nta gituma barirwanya. Ntabwo iyobokamana ryo muri iki gihe cyacu rirangwa n'imico itunganye yarangaga kwizera kwa Gikristo kwabo mu gihe cya Kristo nabo mu gihe cy'intumwa ze. Impamvu imwe rukumbi ituma muri iki gihe ubukristo busa n'ufatanije n'isi, nuko abakristo badohotse bagashyigikira icyaha, nuko kandi bakabije kutita ku kuri gukomeye ko mu ijambo ry'Imana. Nukubera ko gukiranuka kuzima kugaragara mu itorero ari guke cyane. Ndagira ngo nkubwire, wenda turakomeza iyo page mu kanya, ariko mbanze ngusomera andi magambo dusoma mu ntambara ikomeye, page 414. Umenye impamvu nta karengane gashobora kubaho ngo habeho itoteza ry'ubwoko bw'Imana niba iki kintu kititaweho. Intambara ikomeye, page 114 igika cya 2. Muri iyi minsi biraruhije kubona umurongo utandukanye abita abakristo n'abatubaha Imana. Abizera b'itorero bakunze iby'abisi bakunda, kandi biteguye gufatanya nabo. Satani nawe yiyemeje kubateraniriza hamwe nk'umubiri
umwe none agakaza umugambi wo kubarundurira mu kwizera imyuka y'abadayimoni. Iki kintu kirababaje. None se akarengane kaza gate kandi itorero risa n'isi? Ntabwo byakunda. Igitabo cy'umurimo wa Gikristo paje 36 igika cya mbere haranditswe ngo iyo nizi byanditswe byera ntego ubwoba na Isirayeli y'Imana muri iyi minsi iheruka bahendahenderwa guhunga ibigirwamana. Nterwa ubwoba nuko basinziriye kandi bakaba barisanishije n'isi ku buryo bikomeye cyane. Gushyira itandukano hagati y'ukorera Imana n'utayikorera. Umworero utandukanya Kristo n'ubwoko bwe ugenda urushaho kwiyongera, kandi intere ibatandukanya n'ab'isi ikagenda irushaho kugabanuka. Ibimenyetso bitandukanye abantu bavuga ko ari abakristo n'ab'isi bisa n'ibyasibanganye. Mbese nk'uko byagenze kuri Isirayeli ya kera, bakurikira ibizira by'amahanga abazengurutse. Akarengane kaba gate kandi itorero ribaho nk'isi? Isi yarabwirije itorero kugira ngo itorero ribwirize isi. Kaza gate turya nk'ab'isi? Kaza gate twambara nk'ab'isi? Kaza gate dukora amanyanga nk'ab'isi bose, tubeshya nk'isi? Ibyaha isi ikora natwe tubikora. Ariko ndagira ngo mbabwire inkuru nziza binyuze mu butumwa bwiza bw'iteka ryose twabonye ari bwo gutsindishizwa n'ubuntu bwo kwizera. Hari ikintu kizabaho gikomeye, kandi icyo kintu nicyo kizatera ikintu ngiye kubabwira gikomeye. Ya magambo twari dusorejeho paje 38 muri cya gitabo cy'intambara ikomeye, harakomeza hagira hati nihabaho ivugururwa mu kwizera n'imbaraga byarangaga itorero rya mbere, muzirebera uko umutima wo kurenganya uzongera ukabaho, kandi imiriro yo kurenganya izongera gukongezwa. Haleluya. Nihabaho ivugururwa mu kwizera n'imbaraga byarangaga itorero rya mbere, muzirebera uko umutima wo kurenganya uzongera ukabaho, kandi imiriro yo kurenganya izongera gukongezwa. Iki kintu kirakomeye. Bavuze ikintu gikomeye cyuko ikintu gishobora kuzahamagara akarengane ni ivugurura. Ivugurura rizanywe n'iki? N'ubutumwa bwo gutsindishirizwa n'ubuntu bwo kwizera. Cyigisho turi kwiga kiravuga ngo ikigeragezo cy'isi yose ni iki? Ni ikigeragezo cyo kuramya. Hari amagambo akomeye muri cya gitabo nari nsomye mu kanya cy'umurimo wa Gikristo ku rupapuro rwa 38 handitse amagambo akomeye avuga ngo abakristo bakwiye kuba bari kwitegura ibigiye kwaduka mu isi vuba bidatinze, bitangaje kandi bitunguranye, kandi bakwiye gukora iyi myiteguro biga ijambo ry'Imana badakebakeba, ndetse bagashishikarira ko imibereho yabo ikurikiza amahame yaryo. Imana ihamagarira abantu ububyutse n'ivugurura. Ububyutse mu byo kubaha Imana nyakuri hagati muri twe ni ikintu gikenewe mu buryo bwihutirwa kurusha ibindi. Gushaka ibi ngibi bikwiye kuba umurimo wacu w'ibanze. Igihe kirageze kugira ngo habeho ivugurura nyaryo. Igihe ivugurura rizaba ritangiye, umwuka w'amasengesho uzakangura buri mwizera, kandi uzirukana mu itorero umwuka wo kutumvikana no guhangana. Haleluya. Iki ni ikintu gikomeye, kuko ubutumwa bwo gutsindishirizwa n'ubuntu bwo kwizera nibwo butumwa buzahamagara akarengane, nibwo butumwa bwiza buzahamagara gukanguka, nibwo buzatuma habaho imiriro y'akarengane kongera gukongezwa. Hazabaho ikintu gikomeye n'izabyutse urwango hagati y'abubaha Imana n'abatubaha Imana. Nk'uko twabisomye mu murimo wa Gikristo, uriya murongo wasibanganye utandukanye ubwoko bw'Imana n'isi uzongera ucibwe neza ugaragare, maze habonekeho umurongo utandukanya abakunda Imana n'abatayikunda, utandukanya abari mu ruhande rwa Kayini n'abari mu ruhande rwa Abeli. Ndagira ngo dusome intambara ikomeye paje 36 igika giheruka haranditswe ngo abakristo mu itorero rya mbere bari abantu badasanzwe. Imyitwarire yabo itagira amakemwa no kwizera kwabo kudakebakeba byahoraga ari ikirego kibuza amahoro abanyabyaha. Nubwo bari bake, batagira umutungo mwinshi, badafite imyanya ihanitse n'ibyubahiro bikomeye, bateraga ubwoba inkozi z'ibibi z'ahantu hose imico yabo n'inyigisho zabo byamenyekanaga. Niyo mpamvu abanyabyaha babangaga nk'uko umunyabibi Kayini yanze muri umuna wa Abeli. Impamvu yatumye Kayini yica Abeli niyo yatumye abanze kumva ijwi rya Mwuka Muziranenge bica abana b'Imana. Ni nacyo cyatumye abayuda banga umukiza bakamubamba, kuko ubutungane n'ubuziranenge bw'imico ye bwahoraga burega kwikunda no kononekara kwabo. Kuva mu gihe cya Kayini kugeza ubu, abigishwa be b'indahemuka bagiye bangwa kandi bakarwanywa n'abakunda inzira z'icyaha kandi bakazigenderamo. Iki kintu ndagira ngo umucumbe vuba bidatinze, binyuze mu ntwaro ubutatu bwera buri gukoresha kugira ngo busenye counterfeit trinity, busenye ubutatu bw'ubwiganano. Ubutumwa bw'abamarika batatu, umutima wabwo ari wo gutsindishizwa n'ubuntu bwo kwizera. Ndagira ngo iki kintu umucumbe
ubutumwa bugiye kubyutsa urwango hagati y'abubaha Imana n'abatayubaha. Ibyo bizahita bituma Kayini arakarira Abeli, maze binyuze mu kibaya cya Dura Kayini yadukire murumuna we Abeli amwice. Ariko se mbese azabamaraho? Ariko nubwo yakwica, Yesu ati nige kuzukana ubugingo, ariko nta nubwo bose bazapfa, ahubwo uwatabaye abasore batatu mu kibaya cya Dura bakinjirana mu itanura yiteguye gutabara abana b'Imana mu gihe giheruka. Dusoza rero iki cyigisho, ndagira ngo dusoze twisuzuma. Turisuzumira ku magambo aboneka mu gitabo cy'Ibanya by'itorero volume ya 2 mu Cyongereza page 262. Ni amagambo nshaka ko wisuzumiraho nanjye nisuzuma. Haranditse ngo abantu benshi bavuga ko bari mu ruhande rw'Umwami Imana kandi ntarwo barimo, ahubwo ugasanga uburemere bw'ibikorwa byabo byose biri ku ruhande rwa Satani. Ni mu buhe buryo dushobora kumenya uruhande turimo? Ninde ufite umutima wacu? Intekerezo zacu ziri kumwe nande? Dukunda kuganira kuri nde? Ninde dukunda cyane kandi duha imbaraga nyinshi zacu? Niba turi mu ruhande rw'Umwami wacu, intekerezo zacu ziri hamwe nawe. Nta bucuti tugomba kugirana n'isi. Twamweguriye ibyo dutunze n'impagarike yacu, dutegereje kwambara ishusho ye, tugahumeka umwuka we, tugakora ihwanye n'ubushake bwe, kandi tukamushimisha muri byose. Mbese uhereye kuri aya magambo ntiwamenya uruhande uherereyemo. Cyigisho turi gusoza cyavugaga ngo ikigeragezo cy'isi yose, ikigeragezo cy'isi yose, ikigeragezo Kristo yatsinze nicyo kigiye kuba ikigeragezo cy'isi yose, ikigeragezo cyo kuramya. Tugiye kongera guhagarara mu kibaya cya Dura, tugiye kongera kugeragereshwa ibintu bikomeye. Mbese uzashikama? Abantu benshi bavuga ko bari mu ruhande rw'Umwami Imana kandi ntarwo barimo, ahubwo ugasanga uburemere bw'ibikorwa byabo byose biri ku ruhande rwa Satani. Ni mu buhe buryo dushobora kumenya uruhande turimo? Ninde ufite umutima wacu? Intekerezo zacu ziri kumwe nande? Dukunda kuganira kuri nde? Ninde dukunda cyane kandi duha imbaraga nyinshi zacu? Niba turi mu ruhande rw'Umwami wacu, intekerezo zacu ziri hamwe nawe. Nta bucuti tugomba kugirana n'isi. Twamweguriye ibyo dutunze n'impagarike yacu, dutegereje kwambara ishusho ye, tugahumeka umwuka we, tugakora ibihwanye n'ubushake bwe, kandi tukamushimisha muri byose. Dusoza, ndagira ngo dusoze ariko twiyegurira Imana, dusoze dufata umwanzuro, dusoze twifatanya n'umuntu witwa Yosuwa igice cya 15 umurongo wa 20, igice cya 24 umurongo wa 15. Hari amagambo akomeye avuga ngo kandi niba mutekereza ko ari bibi gukorera Uwiteka uyu munsi, nimwitoranize uwo muzakorera. Niba ari izo mana basokuruza bakoreraga zo hakurya ya Rwaruzi, cyangwa imana z'Abamori bene iki gihugu murimo, ariko jye n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Mbega umwanzuro mwiza, mbega kwiyegurira Imana kwiza gukwiye kugirwa nawe, gukwiye kugirwa nanjye. Tuvuga tuti ariko jye n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Ikigeragezo cy'isi yose n'ikigeragezo cyo kuramya. Ndasoresha amagambo nasomye mu gitabo cyitwa My Life Today, ubuzima bwanjye uyu munsi, page ya 95 igika cya 4 n'igitabo cya Ellen G. White. My Life Today page 95 igika cya 4 haranditswe ngo ibuka ko ugomba kubaho ariko ukabaho umunsi umwe gusa, umunsi wa buri gihe Imana iguhaye, maze ibikwandikwaho mu ijuru bikagaragaza ko wahaye agaciro amahirwe n'uburyo wahawe uwo munsi. Ukwiye kubyaza umusaruro umunsi wose Imana iguhaye, kugira ngo kwihereza uzumva ayo magambo ya databuja akubwira ati nuko mugaragu mwiza ukiranuka. Ndasubiramo, ibuka ko ugomba kubaho ariko ukabaho umunsi umwe gusa wa buri gihe Imana iguhaye, maze ibikwandikwaho mu ijuru bikagaragaza ko wahaye agaciro amahirwe n'uburyo wahawe. Ukwiye kubyaza umusaruro umunsi wose Imana iguhaye, kugira ngo kwihereza uzumva aya magambo ya databuja akubwira ati nuko mugaragu mwiza ukiranuka. Mbega uburyo ngusabiye, mbega uburyo nisabira ngo Imana Data, Imana y'urukundo rwinshi, Imana y'impuhwe, Imana ibabarira, ngo Imana nziza igira neza, ngo igenderere umutima wawe, igenderere umutima wanjye. Mbega uburyo Yesu Kristo ugiye kugaruka ari umwami n'igikomangoma. Mbega uburyo nifuza yuko twamuha karibu mu mitima yacu, tukamuha karibu mu miryango yacu, tukamuha karibu mu kazi kacu, tukitegura kumuhamya uyu munsi, tukamuramya, kugira ngo bidatinze ubwo agiye kugaruka tuzaboneke mu mugabane w'abaneshi. Mbese waba wifuza kuzaboneka mu mugabane watakira ikimenyetso cy'inyamaswa?
mbese waba wifuza kuba mu mugabane w'abakira ikimenyetso cy'Imana, ndakurarikira gufata igihe ugakora ubushakashatsi, ugasoma ibitabo bitandukanye, ukiga ukamenya ibyo ubutumwa gutsindishirizwa n'umuntu kuko kwizera mu by'ukuri, ukabwakira, ukabaho imibereho yabwo, ukitoza kuramya Imana uyu munsi tutarajya mu kibaya cya Dura. Amahoro ya Yesu arutayo erade yaguha rikabane nawe, kandi dusoze dufatanya nawe tuvuga tuti ariko jye n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Ibyo nibyo ngusabira, nanjye nisabira ngo Imana ibiduhere ubuntu mu izina rya Yesu, amen. Dusenge. Mana nziza, mubyeyi w'urukundo rwinshi, turagushimiye, tugushimiye amagambo meza utwigishije muri aka kanya. Ugize neza ku bw'aya magambo. Ni ukuri tubonye ikigerageza isi yose igiye guhangana nacyo mu kibaya cya Dura. Tugiye kongera gusabwa gupfukamira inyamaswa, tugiye gupfukamira igishushanyo cy'inyamaswa, udushoboze kukwakira, ugiye kwitoza kubana nawe, duhe kugukiranukira, haba mu bito haba mu byoroheje, kugira ngo no mu bikomeye tuzabashe gukiranukira. Imbaraga y'ijuru ihindura imibereho ibane natwe, kandi ubuntu bwawe bushobora guhindura imitima yacu, buhindura imibereho yacu uyu munsi. Kandi ubwo dusatiwe n'akaga, ude kugira imyiteguro ikwiriye, ushobotse kugira imibereho ibuza amahoro abanyabyaha. Urwango rugomba kuboneka bitewe n'uko abantu bakunda Imana abandi banga Imana, ariko ubwo rwango rubanguke. Turifuza gutaha Data, uduhe imyiteguro ishyitse, kandi itorero ryawe rigiye guhura n'akarengane urishoboze kwambara imbaraga, kandi dushoboze kubonera gutsinda mbere y'akaga mu izina rya Yesu, amen.